Reka mbasoze kandi mbifurize ibihe byiza mwe tubana kuri YouTube channel All-MINIG-UPDATE nge wasoza ni Samsung bisanzwe All-MINIG-UPDATE ndetse no kuri WhatsApp All-MINIG-UPDATE izo mbuga nkoranyambaga maze kuzimenyera no kuri X turahabaye ndetse no kuri Telegram hose ni All-MINIG-UPDATE yabi YouTube channel ubwo rero niba utarakora subscribe kuri channel icyo usabwa no gukandiya buto dorera kwegereye rwose ubundi ukande no kunzugira kugira ngo amakuru dusohoye ugiye uba mu bambere babasha guhita bayabona mbere y'abandi bose ihandi bahita bakwihera notification utiri ujya gusacinga kuri YouTube ngo urebe ngo byagenze bite turi kumwe ikindiro cy'akarusho noneho niba utari muri groupe ya WhatsApp All-MINIG-UPDATE aho urimo uracikanwa pe kuko hari amakuru tutiruga tunyizana kuri YouTube ayo makuru rero yaba ama post support n'ibindi byinshi mining cyashya ibyinshi binyura kuri groupe ya WhatsApp All-MINIG-UPDATE ubwo rero reba muri description y'iyi video urahita ubona muri kabatazaho description iri hari abantu muza mubitubaza ngo description ni hehe my friend reba munsi titre y'iyi nkuru reba hariho titre cyangwa se title urebe munsi ahantu hari akajambo kanditseho ngo mowa ako kajambo ngo mowa ugakandeho ako kajambo bereta bakwereka description nyine hari ibyo tuba twaretse muri description y'iyi video urahita ubona muri link iyo video ikindi muri iyo description y'iyi video urahita ubona mo urutonde rwa mining zose dore izi zose ureba hano hari niziriho zitari hari niziri ku ma website zidafite application zituri ku mininga zose link yazo urazibona muri description y'iyi video niba harimo iyo udafite nawe utangire ubu tuvugana turi kumwe nicyo kintu bigamije rero abantu mwirwe mubibaza ngo kuri WhatsApp ngo ibiki All-MINIG-UPDATE byose mba narabibatunganyirije All-MINIG-UPDATE mining zose link niba harimo iyo udafite icyo ukora reba muri description y'iyi video urahita ubona muri link ubasha kujoininga yes ikinzanye muri iyi video rero wenda naratinze ndagira ngo nange update gatoya abantu mwese mwakomeje kubyibazaho ariko ndagira ngo nyine mbisobanureho gatoya ni kuri Sidra iyi Sidra twese muko tubizi murareba twamaze gukora KYC yabi ya mbere ndetse na face kuba tarabikora mukomeze mugerageze face tracking cyangwa se mubigerageze byose ibintu bikore my friend izo KYC nizo zingenzi cyane impamvu ngubwiye ngo nizo zingenzi cyane mfite impamvu igiye gutuma mbigusobanurira nuvuga ngo irake KYC ya mbere yayindi yo gushyiramo amaranga muntu ndetse ni foto ufashe indanga muntu ndetse ni ya face tracking izo KYC ukarebyiri nizo zingenzi cyane impamvu mbikubwiye ngo ni ingenzi cyane nibyo ngiye kugusobanura muri iyi video hakanya gatoya cyane turiko turagendana nuvuga ngo wenda reka nange nifashishe nuza yange konti yange ndayifite nuvuga ngo ihingutse kuri screen ya kycport.com ukaza aha hejuru ukajya ahantu hejuru hano hari udukoni dutatu utu dukoni ukari dutatu dorutu ukadukandaho iyo dukanzeho muribuka mbere ubundi twari dufite iyi screen batwereka pate na bakatwereka home na KYC document ariko murabona ko bongiyemo kakantu ka KYC face tracking nukuvuga ngo mbere hari harimo ukanda kuri KYC document bakahita bakwereka nyine ibyangombwa byawe yaba indangamuntu n'ibyo byose no gukoropinga ibyo bintu twari twabigishije ndetse murareba ko bongiyeho n'iyi face tracking nayo yaje yiyongera mu byo bongeye hano muri iyi dashboard ya KYC impamvu rero ngubwira ngo izi KYC ugomba kuzitaho nuko iyo wazikoze neza hari abantu KYC zabo ziri kwemerwa batiriwe bakora KYC ya P2P iyi ni kimenyimenye ngiye mfite hari umurundi twahoze tuganira na namuhamagaye kugira ngo ama makuru neza ama ifoto ye anyereka yuko yamaze kuba valide cyangwa se konti yamaze kuba verified nkuko muri kubibona hano kuri iyi screen ya maye murareba yuko nuvuga ngo utuntu twe twose turavivuye murabibona twose baratuvivuye nagerageje kumubaza kugira iyi ni box ndamuhamagara kugira ngo ansobanurire neza impamvu KYC ye yemewe kandi atarakora P2P kugira ngo numve ambwira yuko ngo yakoze KYC ya indi ya mbere turiko turagendana ya KYC ya mbere ubwo ndavuga indi handi ucano kuri KYC document ugashyiramo indangamuntu n'ibyangombwa byawe byose ukabishyiramo noneho nyuma yaho tuza gutanga update murabyuka hano kuri All-MINIG-UPDATE nabahaye update babwira ngo habaye amahirwe yo kweditinga ibintu mukabisubiramo neza icyo gihe murabyibuka iyo video nari nayishyizeho mbabwira ni abantu musubiremo gukora amarangamuntu yawe niba ubona hari ibyo bashyizemo nabi ubikoropinge neza wongere ubitunganye neza ikindi unanarebe kuri ya sura handi tuba dufashe indangamuntu nanjye murabyibuka ko muri video nari naberetse nari nabiberetsemo mbabwira yuko nanjye indangamuntu yanjye bayikuyemo
turuko turagendana nari narifotoye isura mfashe indangamuntu nsanga barabihinduye bashyiramo ifoto y'indangamuntu yonyine ndabwira ni rero mu rwego rwo kugira ngo ibintu tubikore neza tubyoroganize neza ibintu biba bimeze fresh KYC zacu zizemerwe na izindi zimungenge zirimo ndababwira ngo muzakoresha ikintu kitwa iki muzaje hano kuri KYC document nkuko nk'ibisanzwe nyine hano ifoto ziba ziri confirmed ukanda kuri aka gakaramu kwari twabivuganye dura kagakaramu ni kukandaho iyo umaze kugakandaho rero wemererwa guhindura KYC ni kuvuga ngo uba wemerewe kweditinga aho ibintu wabyisha ukabikora neza aho byapfuye aho byawe wabikoze neza ukabyihorera gutyo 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 rero nawe icyo gihe ngo yabigenje ko asubiyemo abona ibintu byose barabihunyuranyije akabona hamazina yinda amazina ye bwitari bashyizemo itariki z'amavuko akabona ya Repubulika wenda y'u Burundi bashyizemo itari inuza isinya nyine ugasanga ni ibintu bivangavanze ahita afata umwanzuro wo kusiba konti ze zose nuvanga iyo kanze kuri kano kantu k'agakaramu udereta ibi byose mubona byo twasabumitinzemo urabisiba turiko turagendana noneho amaze kubisiba rero ngo ajya kubihindura mu kubihindura rero abihindura neza yabihaye ngo umuntu aramuhindurira neza fresh amaze kubimuhindurira neza na nigiye cyaciyemo rwose agiye kubona abona bamuhaye screen babona bamwandikiye kuri email murera ko yayamaye na email bamuhaye ngiye bamubwira yuko ID yamaze kuba success muri kubibona niko bamwandikiye babimwandikiye rero ahita ajya kureba muri screen ye yanuza nyine ya hano kuri kyc.com agezemo asanga KYC yamaze kuba verified nyamara habe no kugerageza na rimwe P2P habe nga yigeze yigeragezaho n'umunsi numwe rero nico kintu gituma ngiye kukubwira ngo niba waruzi neza yuko ukora KYC ya Sidra P2P yigutera ubwoba kuko ibi ni ibintu bibigaragara sinawe wenyine twabanje kubyumvaho nabanje kujya mbyumvaho njyewe nkumva abantu ngo bamaze kuba verified ariko konte zabo batarakoze P2P ibyo bintu simbyemere noneho uwo muntu rero we namwihamagariye turavugana ewa na audio ndahamya ko nawe yari mu bari burebe n'ino video yamamagaye arabimbwira neza aransobanurira pe ambwira yuko nawe ibyo bya P2P atanazi nuko bikorwa kuko ngo nahana ari kubona umuntu byari byaramugoye yarabuze ukuntu abigenza ariko agiye kubona abona nyine KYC nyuma yo gusubiramo nkuko nandi kubabwira nyuma yo kuza hano kuri KYC.com agasiba ibyo yari afitemo byose akongera agasaba umitinga bundi bushyashya neza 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 nakantu nakamwe yibeshyemo yagiye kubona abona baramuvivuriye nyine niyo mpamvu mwabonye yanyeretse ino screen ye yose utuntu twe twose tuvivuye nkuko muri ko muratubona hano turiko turajyana utu twose murabona ko baratuvivuye durasa icyatsi rero cyo ikintu mbivugaho ni iki ngiki n'ubujyanama ngiye kubahereza n'ubu ngubu murumva ko hari abantu bari kwemererwa konti zabo zikaba verified nkuko muri kubibona hano muri iyi ngiyi ariko batarakoze P2P ibi ni bigaragaza ko dushobora kuzajya kubona tukabona P2P verification kubera n'ibintu birimo stress yayo tukajya kubona kubona banyirayo bayikuyeho bakabona tukabona si biri ngombwa nk'ubu hari umuntu ushobora kuba yaranakoze KYC cyangwa se akabona konte yabaye verified nk'uko mubona uyu nguyu byabaye turi kumwe akibwira yuko ari uko yakoze P2P nyamara wenda atari niyo mpamvu ahubwo ari uko n'ubundi sistemu yagiye muri konte ye ikareba iyi KYC ya mbere ikareba iyi ya face tracking mureba bongeyemo hano turi kumwe bakabireba bakabona ko akwiriye kuba verde akwiriye kwemererwa konte ikaba verified kuko nganje murabyibuka ko ndi mu bantu bakoze KYC ya mbere na P2P ye ndi mu bantu bayikoze imbere pe mbere ha handi ibintu bikaze neza ariko murabona na n'ubu ngubu ntago baratuvivura rero iki ni kigaragaza yuko tuzajya ushobora kuzajya kwona tukabona KYC ya P2P iri kutugora dore iyi ngiyi mureba hano kano ga screen tukajya kwona tukabona banyirayo bayikuyemo bishobora kuzajya kubaho tukabona bayidukuriyeho ariko njye mbivuga hani hagira umuntu ubyumva naga ibyo bintu biriho ataza kugira umuntu uvuga ngo ibyo ngubwo bivuze ngo ubwo ngo wabikuye ni ibiri kuvugwa ni ibyo nange numva bishoboka kuko urumva niba hari abantu barenga batatu bane batanu batandatu barindwi bakoze KYC ya mbere n'iya kabiri ubwo ndavuga iyi ndangamuntu ndavuga iyi ngiyo kuzamo ibi by'indangamuntu mureba hano zikaba confirmed ndetse na ya yindi ya face tracking twese turayizi hano akaba yarazikoze zose neza konte ikaba iri verified atari uwakora P2P ni ikigaragaza yuko
dushobora kuza kubona tukabona banyirayo barabivuga baratwereka yuko tutemere iyo P2P itakiri ngombwa. Ikindi kintu wenda navuga gituma wenda bivuga hakiri na kare, nuvanga iyo kanze hano kuri kuri aka kantu ka face tracking aka, iyo ugakanze ho bahita bakwereka ya mafoto wowe nuza si system yagufashe igihe wakoraga iyi nuza KYC isura. Muri kubyumva rero mamya yuko aka kantu ikintu bagashyiriyeho ni ukugira ngo nanone habeho gukora resubmit, nuvuga ngo wowe ibyo wakoze nabi ujye urebe ese amafoto iyi system yamfashe yaragaragaraga, nubona bitagaragara neza ndumva hariho option yo kuba wabihindura, ishobora kuba iriho kuko iriho ndahamya kiriho iyo option. Rero inama mbaye abantu ni ukuvuga ngo mutunganye KYC zanyu izi ngizi za mbere turi kumwe, iyi ya mbere ibe confirmed cyangwa se nanone ubyeditinge neza ari kubiri confirmed ariko ari utuntu tutuzuye neza. Icyo giye muri video yari yabanje na naberetse ukunuki ubuge ki umuntu abihindura neza akana akagukira akagira neza step by step, ariko mukita nanone kuri iyi face tracking muri kuyibukingi ya indi yo kwifata ka video aka ka video rero ubwo kifatwa naho narabiberetse my friend nacyo na kimwe hano kuri ormaning update banatarabaye pe iyo video yo gukora face tracking hani iriho, nuvanga icyo ukora ugomba kubura ahantu hagaragara neza reka bibabwira hakiri na kare uje ukorera KYC ahantu hanze. KYC face tracking irasaba ko umuntu araba ahantu hanze hanze ikirere gisa neza turi kumwe ikintu kayifata nawe urimo useka niko babishaka banyirayo, nuko vanga ngo ugomba kuba uri muri mudu yo guseka niyo waba warakaranyije n'undi muntu wende byo si nangombwa ko nge mbimenya, ariko ugomba gufata iyo screen cyangwa se iyo face tracking uri guseka turiko turagendana. Izo KYC rero zombi wowe uzipassinge neza kugeza kuri iyi saha hari abantu muri kujya kuyikora bikanga iyi yanuza iyi ya video munabizi ko hari abantu muri kujya kuyikora bikanga abantu mwaje mumbaza muri benshi utise ko ndeba ni yisura nayo yanze, nuvuga ngo kuba yanze ni ikibazo kiri muri iyi system. Mukomeze mugerageze ibintu hari igihe ubigerageza rimwe ukagikora kwa nabise bikunda kandi nyamara byari byakunaniye kuva na mbere ibintu rero byose bisaba guhozaho. Ubwo rero na mama y'abantu wenda nanasoza ni iyi video kugira ngo itaba ndende, mukore KYC ya mbere neza nkuko nari naberetse mukoropinge neza ibintu bigende neza hano kuri izi zindangamuntu aha, nimumara kubikora neza ubona byagenze neza ubundi wita kuri kano kantu ka video ugakore neza uri muri motion nziza. Niba ari P2P tugomba kuzakora dutegereze system izayirekure neza abantu mukomeze mujye mugerageza murebe ko bikunda, ariko nihabeho gupanika igihe ubukozi ukabona biranze wigira ikibazo ngo ni wowe wenyine kuko ni natwe twese twaranayikoze ariko niremerwa turiko turagendana. Ibintu rero mubikore neza ibintu mubyumve mukore KYC zombi nizo mbona zikenewe cyane kuko abantu benshi ewana KYC zemewe batarakoze niyo P2P turiko turajyana. N'uyu nguyu murabona ko KYC ye rwose yaremewe kandi na P2P yigeza akora, niwe wabinyibwiriye singuru ngo nanwenda nabyumva nyundi urumva murumva rero ko nikikubwira yuko dushobora kuzagikona tukabona gukoresha P2P nago biri nago bikiri ngombwa cyangwa gukora KYC ya P2P tukabona muri system babikuye. Mubwo rero mwite kuri ibi ngibi mbabwiye nyine KYC zombi za mbere babarizo mu kontorora cyane kuko nizo zikenewe cyane mushaka amatelefone afotora neza ubundi nibuzi yuko wanabisubmitinze dore nicyo kintu kano kantu bagashyiriyeho ndamya yuko aricyo kabereyeho aka kantu ka KYC face tracking ujye mu yawoga kandi ubunanze kugakandaho kugira ngo YouTube itaza kundega. Nabonye hari ibintu hari imyirondoro ngaragaza YouTube ikagitekuraho video kuri YouTube rero ubu ngubwo nicyo kintu bigamije niyo mpamvu nanze gukandaho kugira ngo atagira imyirondoro imwe igaragara igatuma YouTube iyi video yahita yirega bakayisiba. Rero ubwo nicyo ngicyo bigamije murebe ukande kuri iyi face tracking nawe uje muri KYC port yawe ukande uhano urebe niba amafoto system ya gufoto yagaragara neza, nubona atagaragara neza hasi hariho option yo gufata ndi muri kubyumva iriho uwongere wifotora ndi neza ugaragara wajya no kunukuna nawe KYC yawe ihise yemerwa neza cyane. Ubwo rero nicyo ngicyo cyari kinzenye muri iyi video ndabashimiye update yari hari yari yongiyo yuko nyine batwongereyemo aka screen ikindi tunasesengura tubabwira yuko ari abantu KYC zabo zemewe batiriwe bakora P2P akaba ariyo mpamvu nyine nabishimagiraga mbabwira ngo mukore KYC ya mbere ni ya kabiri neza mushyizeho umwete neza bigaragara neza ushobora kuzajya kubona nawe konti yawe ibaye valide
ndabashimiye rero mukomeze mukoresha kuri bagenzi banyu iyi video muyihererekanye ku bantu bose mu mayenenga Sidra bumva makuru. Ikindi niba utari muri group WhatsApp reba muri description y'iyi video nkuko nabibabwiye mukore mining mudasiba ibyiza biri imbere. Ndumva nta kindi kintu nasorezaho uretse kubabwira ngo dukomeze tutegereze abantu muri kugerageza ibi bintu system ikabananira. Ni system nyine irimo ibibazo, naga ari ikibazo cyangiye cyangwa se cyawe wowe nyine, ni twese kuko no kumaye ningare giye byanga inkeje bikongera bigakunda. Ubwo rero nuko guko ibintu bimeze mukomeze igihe bimugira ibiye byiza. Rero ni Samson tubana kuri YouTube channel ALL-MINIG-UPDATE ndetse no kuzindi mbuga nkoranyambaga zose ALL-MINIG-UPDATE. Mukomeze mugira ibiye byiza.